Tebege kandi aragenda, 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 arahaguruka, arampereza amaboko. Fata hano, zana n'uko kuboko kundi. Murekwe, murekure, murekure, genda we, mureke, ndamufite, ntagagwa, ntagagwa, murekure, ndamufite, murekure. Yego, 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 nahagarare, nagende. Uri kubeshya! Oya, uri kubeshya, uri kubeshya, uri kubeshya! Mfasha, mfasha, ibi ni ibikuvamo. Ibi aho niho bahereye bakuruga. Ni ababyeyi, nzabereka yuko hari abaganga, ntari umwesikoro. Naje mvuye Tanzania, ntabwo naje gukina n'Abatanzaniya. Abantu wironda amasano n'umukiro, wibuke ba ntakivurira, nibo bakeneye ko batabara. Ni ijambo ryiza rivura nk'ikinini. Ako ni agaseke. Nizere ko mu Rwanda rwanyu muri amahoro, natwe turi aho. Abishimye twishimanye namwe, abababaye kandi mwihangane. Uyu munsi biranga ariko ejo bikemera. Icya mbere ni ubuzima. Uyu munsi turi kumwe n'uyu mwana w'umuhungu. Mu kanya tugiye kuganira nawe ndetse atubwire ikigero arimo. Gusa nk'uko mubibona, afite ubu bumuga bwamuhinnye ingingo. Turashaka kumenya icyateye ubu bumuga. Hirya no hino indwara zigenda ziba nyinshi, ndetse hari ubwo ujya no kwa muganga, aba baganga ba kizungu bakagusuzuma ariko bikarangira babuze uburwayi. Hakaba n'abandi baganga kandi nabo babunganira, kandi nabo bafite imbaraga. Uyu munsi rero turi kumwe n'umwe muri bo, tukaba twazanye gusura uyu mwana w'umuhungu. Nyuma y'uko agiye kutwibwira na muganga twazanye, turaza kuganira nawe, hanyuma anagerageze nawe ashyireho ake, turebe niba hari icyo byatanga. Inzira zose zigerayo. Iyo hariya byanze unyura hano, byakwanga ukanyura aha, byakwanga ukanyura aha. Icyangombwa ni uko bitanga umusaruro. Uraho neza? Ndaho. Amakuru yawe ni meza? Yego rata, kuba uhumeka birahagije. Witwa nde? Mico Myiza Souvenir. Mico Myiza Souvenir. Ufite imyaka ingahe, Souvenir? Natangiye uwa 16. Wa 16? Ubu urayifite? Narawutangiye uwa 16. Koko? Uyu muntu mubona mupfana iki? Ni mubyara wa mamayi. Mamayi wanjye amubereye mubyara. Ni mubyara wa mama, niwe mubana ahangaha. Ubu bumuga bwawe, Souvenir, wamenye ubwenge bungana iki? Byagenze gute, niba wibuka neza? Mamayi twaje ngo mfite imyaka 5, genda bukura gake gake. Bugenda bukura gake gake. Wari ufite imyaka 5? Bivuze ngo mbere yaho waragendaga? Uko ukura nabwo bugakura. Ubu ushobora kuzamura amaboko ugapepera bariya bantu bose batureba. Gerageza uko ushoboye, gerageza, gerageza, gerageza uzamure amaboko, gerageza uzamure amaboko upepere abantu. Nicure neza. Yego, banza wicare neza, gerageza uko ushoboye. Wagira gutya gusa. Oh, ni gutyo gusa. Ubu ntabwo kazamuka ngo kegere hejuru? Ntabwo nakizamurira ngo bikunde. Oh, ntabwo wakizamurira. Humura. Wagiye kwa muganga? Bakujyanye kwa muganga hatandukanye? Byatanze iki? Hari igihe kigeze kigera ukoroherwa, wenda nyuma bikongera bikanga? Ntabwo nigeze noroherwa ngo byongere byake. Byagumye gutyo gusa. Oh, ntacyo, nitubona akanya turaza kuganira n'uyu nguyu ukurera, hanyuma atubwire byinshi. Turi kumwe n'umuganga ahangaha twazanye kugira ngo nawe agerageze. Ndagira ngo yegere hafi, hanyuma turebe mu by'ukuri niba hari icyo ashobora gufasha uyu mwana Souvenir. Muganga. Muraho neza? Muraho, muri amahoro? Mbanje kubasuhuza. Yego, natwe kandi turagusuhuje. Yego, nanjye naje ndi muganga. Ubwo nari Tanzania, nari maze iminsi ndi muri Kenya. Biba ngombwa yuko njya Tanzania, ariko ubwo nari Tanzania nigize kumva yuko hari ikibazo cy'uyu mwana, ko yabuze abamuvura. Ntekereje ukuntu muri Tanzania nirwa mvura na za Kenya, biba ngombwa yuko navuga ngo reka nzatege nze mu Rwanda dore ko ari n'igihugu cyanjye. Mu by'ukuri ukurikije uko umubonye, urabona hari abandi wahuye nabo bameze nka we ku buryo ufite icyizere ko hari icyo byatanga? Ni ukuvuga ngo uyu mwana nkimubona ndabona amaze kumusuzuma nkamenya nimba ari ibyo bamuroze cyangwa ariko yavutse atari ibitererano. Yego. Ye, ariko yavutse ntacyo nabihinduraho. Yego. Ariko ari ibirozi, ndabizeza yuko uyu mwana wabikabukira rwose nta myaka, mu mezi 2 yaba amaze gukira. Ndumva nazazana n'abanyamakuru tukamutera tukamugaragaza mu myaka 2 agenda. Ahubwo ikimbabaza mu myaka 2, mu mezi 2. Mu mezi 2 Yego. yonyine. Aha. Ahubwo ikimbabaza ni uko njya numva bavuga ngo mu Rwanda hari abaganga ba gakondo bavura. Barahari. Ntago bari bagera kuri uyu murwayi. Birashoboka ko bataramugeraho kuko ni wowe wa mbere tuzanye. Ndashaka rero kugira ngo mpere kuri uyu musuzuma nanamuvura, Yego. kugira ngo n'abandi baganga bose bamenye muganga uwo ari we. Nicyo cyanzanye. Ariko ko buri muganga aba atubwira ngo ni njyewe ushoboye, ni njyewe ushoboye, tuzajya tubwirwa n'iki koko ushoboye? Ni ku bikorwa muba mwakoze niho tuzajya tubabonera, ngira ngo. Ni ukuvuga ngo abenshi kubera yuko hasigaye hariho indamu nyinshi, abantu bishakira amafaranga bitwikira ibitangaza bati turavura inyatsi, turavura indwara zose, mbese nibyo badashoboye bakabyitirira. Ibyo nibyo naje gukuraho rwose. Aho nawe ntabwo waba uri nk'abo ngabo uri kuvuga? Oya, njyewe mfite ibimenyetso bifatika yuko umwana ashobora kumuvura agakira. Urabanza umusuzume. Ngiye kumusuzuma gusa hari umubyeyi uri hafi yanshakira igi akari mu mpera. Igi? Igi rwose ry'inkoko, ry'inkware, ry'inkuba. Oya, ni iry'inkoko. Hanyuma namara kurimuha. Hari abaganga tujya twumva bavuga ngo igi ry'inkuba. Oya. Ukibaza inkuba. Oya, abo ni babandi n'ababyeyi b'abesikoro. Ni ukuvuga ngo igi ry'inkoko, iyo maze gusaba imbaraga abakuru bakanyemerera yuko koko yuko nsuzuma uyu muntu, iyo turirebyemo hari ibyo dusangamo, ibyo dusangamo nibyo tumenya, tukamenya n'ababimuterereje. Iyo bibaye ngombwa ndanabashika bakaza bavuga. Icyanzanye ni ukugira ngo na ba bandi birirwa bavuga ngo barashoboye barebe yuko hari umwarimu waje. Njyewe ntabwo ndi muganga, nyumva neza impamvu mvuga ngo ntabwo ndi muganga, ndakubwira impamvu. Se navuga ngo ndi dogiteri? Hoya, njyewe ikintu kinzanye ni ukuza guca impaka. Aha ntihari buzemo kwitaka? Oya, ahubwo njyewe ndi master. Koko? Ndi master w'abaganga bose. Reka tubirebere mu wumva bikorwa. Yuko ngiye gukorera, ngiye kuvura uyu mubireba mwese, dore ibyo yari afite mu ntoki, ibiravamo muraba mubireba. Mbese mama we yaba ahari. Ibiva mu Mama we, ibiva mu igi se nibyo. Ntitubizi. Oya, ni umweru n'umuhondo. Oya, iyo harimo uburozi yararozwe ntabwo ari byo bivamo, havamo ibindi bitari ibi. Ahubwo ngewe nagira ngo irijya akirifite, nimba umubyeyi we yaba ahari yamuzi iruhande, ngasuzuma umwana we areba, kugira ngo atavuga ati wenda wa muganga ntabwo Oya, yamusuzumye ntacyo ndeba. Ahagaze hariya ku ruhande. Yego. Ibyo ugiye gukora nawe arabireba. Yego. Niba atari no kubireba kandi kuri videwo n'ubundi araza kubibona. Yego. Ndagira ngo ahubwo tuguhe umwanya Yego. ubikore turebe koko. Yego. Ubanze umusuzume ariko Yego, kugira ngo uvure ibyo wabonye. Yego. Yego. Mwana wa, ndagira ngo iri jya urirambike hano ku maguru yawe, aho utyo rihirikiraho. Ndagira ngo mwese murebe hano, nimba hari na kamera zirebe. Hari igihe abapfumu baza bazanye ibintu babeshyabeshya ngo baravura, ariko ntabwo ibyo ngiye mbyemeranwa nabo, kuko njye ntabwo ndi umupfumu, ndi umuganga. Ndi umuganga wahawe ubushobozi n'abakurambere, bampa ububasha bwo kugira ngo mvure, ntabwo bampaye ububasha bwo kugira ngo bigume gutyo. Urabona aka kantu, urakabona aka? Ni uruhu. Uru ni uruhu. Iyo maze kurutwikirizaho ahangaha nkasenga. Yego. Uranasenga? Ndasenga abakuru, mbasaba imbaraga zo kugira ngo bimfashe, kugira ngo bamfashe. Abakuru Kugira se ngo barabasenga cyangwa barabaterekera? Turabasaba kugira ngo batwongere imbaraga. Bitwaye iki? Ndagira ngo uyu mwana irigi rye Uyu rikurikirane. Uyu muswara wo? Uyu muswara wo ndawukuraho. Yego, ahubwo ndagira ngo mbanze nsenge imbaraga zize, naho umuswara wo turawukuraho, tunanarebe nimba koko ryagira ireme. Yego. Abakuru, ababyeyi mwaduhaye ububasha bwo kuvura. Muduha ububasha bwo kugira ngo twite ku barwayi. Ibi nibyo byamvanye Tanzania aho narindi bimvana Kenya. Uyu mwana ndagira ngo nyuma y'amezi 2 abahagurutse agenda n'ababyeyi be bazashime. Nje kumuvurira ubuntu kugira ngo n'amahanga yose arebe yuko koko mu Rwanda hari abaganga atari bimwe by'abesikoro. Niyo mpamvu ngira ngo uyu mwana mumurebe. Murabona aka kantu kano iyo maze kukamushyiraho gutya nkagakozaho hano gutya mpita mbona igisubizo. Iyi ni inkoni abakuru bampaye nzaza nkoresha mvura, nta kindi maze. Iyi ni inkoni wanayifataho n'ukuboko kwawe ukayumva ni igiti, urumva yuko ari igiti. Yego. Babyeyi muduhe imbaraga n'ubumenyi tuvure uyu mwana akire, kandi uyu mwana turashaka yuko akira. Huha huha umwana wanjye, huha no kuri iryi mwana wanjye ngiri, huha huhaho. Urarifata urikomeze ngaho, urifatire muri uru ruhu kugira ngo tubone uko tukuvura, sibyo? Fata uryo ukomeze, fatira. Yego, dore murabona yuko nta kintu mfite, mwese mubirebe. Niyo mpamvu tuvurira ku mugaragaro kugira ngo abantu bose barebe yuko ibyo dukora tuba tubizi, atari bimwe by'abesikoro baba bavuga. Abakuru mwaduhaye ububasha bwo kuvura, muduha n'ububasha bw'ubusobozi. Muratubwira ngo abo tuzasengera tubasabye muzabiduha. Ye mbandanga ncanga, yete mbandanga sela balatike sobe de sate sobere manukuze. Abenshi bakoresha amahembe, abenshi bagakoresha ibitega, ariko ngiye nkoresheje kugira ngo ngusabe ububasha wampaye n'ubushobozi bunyemereye ko nsuzuma uyu mwana, namara kumusuzuma nkamuha umuti. Huha hano mwana wanjye, huha na kuri aka gatambaro. Dore mwese murebe, ibi bikorerwa ku mugaragaro, ntago bikorerwa ahantu handi. Fatira igi gutya bose babireba, rifate. Ndasaba kugira ngo tumenye ibintu birimo hano, kandi tumenye icyo umwana yabaye, tumenye n'abamuroze, kandi abamuroze ndagira ngo nzabahamagare mbazane mbabereke. Ndabasaba ububasha bwanyu n'ubusobozi nkoresheje inkoni mwampaye bitanga igisubizo. Rambika ahangaha, nimba ari n'amagini turayayirukana, nimba ari n'uburozi tubimenye, nimba ari n'ibyo bamwikurijemo tubimenye. Turambure uyu muswara tubonemo ibimenyetso, dirigi turarimenye, turarijajanze. Nidusanga ariko nta kintu kirimo, ari uyu mwana araba ariko yavutse araba atararozwe, ariko nidusanga harimo ibintu, uyu mwana ni uwo kuvurwa agakurikiranwa, kandi uyu mwana mfite ibyiringiro ko azakira. Ababyeyi be baba bari hafi, nta mubyeyi uri hafi. Ngwino hano, ndagira ngo urambure uriya muswaro urebe ibintu byaba birimo, utubyire nusangamo ibimene by'igi cyangwa igi. Usanzemo ikirambura. Ni iki usanzemo? Nsanzemo ubwoya. Rambura neza iryo gi. Rambura urebe ibirimo. Nsanzemo ubwoya. Yego. N'utugori 2. Yego. Bivuge cyane ibyo ubonyemo. Mbonyemo ubwoya n'utugori 2. Yego. Twenda gufatana. Yego. Ubwoya bufatanyije ahantu hamwe n'ubundi butatanye, nta kindi kintu nsanzemo. Yego. Wa mubyeyi we rero, umwana wawe bamuregeye muri ibyo bigori akiri umwana atangiye kumenya kurya. Nibyo se muga? Ndagira ngo mbabwire yuko uyu mwana ngiye kumuvura, kandi n'umuntu wamuroze nawe nyuma y'iminsi 60 ndashaka kuzamuzana muri uru rugo akivuga akavuga n'icyabimuteye uyu mwana ari kugenda. Ndagira ngo mbabwire ngo n'undi uri hano uhakana nawe hari byinshi yakorerwa, ndabizi abantu bahumanye ni benshi. Aha ntago mpari njyenyine, gusa nka nyina w'umwana ndumva mwamubaza irigi nimba ari we wari warizanye koko. Irigi nawe urizanye? Njye urizanye. Wumvaga riremereye ririmo? Ryari igi ririmo. Ibi ngibi bikubwira iki? Urabyemera kuko ari kuriya bigenze? Babikoze ndeba ndabyemera, nta kintu narenzaho. Nanjye ndumiwe. Reka muganga akomeze. Ndagira ngo rero mbabwire yuko uyu mwana ari njye ugiye kumuvura nka muganga, nkamwitaho nyuma y'iminsi 60 uyu mwana akaba akize. Ngiye kumusigira umuti kuko ubu ngiye gutangira kujya muzanira imiti, ariko ngiye kumuha umuti akaraba. Ndumva nyina w'umwana yazana amazi mu gikombe, hanyuma nkatangira nkamukarabya uyu muti. Uyu muti ikintu umaze ni umujya mu mubiri, ugatangira ukamurambura imitsi, ugatangira ukamukomeza. Nicyo uyu muti mfite umaze. Niyo mpamvu ngira ngo abashe gukaraba amazi. Muzane amazi akarabe uyu muti, uyu mwana azakira. Njyewe mbahaye iminsi 60 kuba uyu mwana akize. Banzanire amazi mbashe kuvura uyu mwana. Uyu muti ni bwoko ki kumeze nk'ivu? Uyu muti ntago ari ivu, ni umuti mvuza abakurambere bampaye. Uyu muti urawukaraba, watangira kuwukaraba nka nyuma y'icyumweru bya bindi bagushizemo bigatangira bikagusohokamo. Iyo bitangiye rero kugusohokamo, hari umuti nguha ukanywa kugira ngo ufate agatege ukongerera imbaraga. Niyo mpamvu naje ahangaha ubu narinje kumusuzuma no kumusigira umuti kugira ngo byo kugumiza kumwirukankamo cyane. Yego, ndagira ngo mama w'uyu mwana ashyire hano yibase, hanyuma arebe ukuntu yafata no maboko ye, tumukarabye intoki gutya. Igiza hino mama. Yego, tubikore mureba n'amahanga bimenye yuko abavuzi bakiriho hatariho abesikoro. Kira kandi uwamuroza azaze yivuge. Kira kandi uwamuroza azaze yivuge, kandi mu minsi mike azatangira agende. Kira tangira urambura amaboko, tangira uhaguruke. Tangira urambura amaboko. Byari byanze bitangire bikunde n'amahanga yose abirebe yuko tuzakurambura ugakira. Zana n'akandi kaboko. Yego. Uyu mwana kubera bamuhumanyije rero, reka mbishyire mu ibaba bigende biguruke bigende bijyane na ba nyirabyo, ntangire mbyirukane mbimukuremo. Jebe janga dangalamba chengere mborete kanda sereburu mutindie sere karabara tarachinde yegorete bege kanda ragenda rachenda rakenda ragenda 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 rahaguruka. Aramereza amaboko, fata hano, zana nuko kuboko kundi. Murekure genda we, mureke ndamufite. Ntagagwa murekure ndamufite, murekure. Yego nahagarare nagende, imiti ritangira ikore mu mubiri. Dore ibyo bamuhaye babihuteye mu bigori, babishyira mu moya, ariko ndabyirukanye. Niyo mpamvu muhaya ya moya kugira ngo biguruke bimuvemo bigende. Kandi ndagira ngo mbabyire yuko nyuma y'iminsi 60 uyu aka kanya nzaba mufashe gutya turi gutemberana mwereka amahanga yose ndi kumwe nawe. Nuko ndagira ngo mbyire ababyeyi ngo bamube hafi. Humura ntabwo uhirima, nakuvuye mwana wanjye. Hagarara ukomere, wigenda, hagarara shikama. Yego biragenda biza gahoro gahoro, biragenda biza gahoro gahoro, ntabwo yahita akira ako kanya. Ariko ndagira ngo mbabyire yuko yego hari akantu uri kumva mu mubiri kari kugenda kaza, nta kantu uratangira kumvamo. Yego, ongera umfashe noneho nutangira kukumvamo urambyira. Iki nyuma y'iminsi 10 kizatangira kugenda kiyonga kigenda. Ubu ndi kusiga iyi miti kugira ngo ibashe kugikangura kigende. Gusa rero ndumva naba muretse nzamuba hafi nge musiga iyi miti, Ariko ndabona ibintu ndi gukora hari abantu bagira ngo ahari n'imikino. Niko wa mudamu we, ngo ndeba nawe umeze nk'uwabuze urubyaro. Aho nibyo naba mvuga yaba ari byo cyangwa ndakubeshyera? Naje hano murajya munyomoza. Igira hino hano, uhagarara ahangaha. None se uranerekwa? Uriya mugore yabuze urubyaro ntabwo arabyara. Nibyo ra? Ni wowe? Oya, ni wowe, ni wowe, wowe umubaza. Ngwino hano, hagarara aho ngaho. Yewe, uri aho? Uraho neza. Hagarara hafi hano. Ibi muganga ari kuvuga nibyo ra? Nibyo. Koko? Mfite umwana ndera w'umuvandimwe wanjye. Ngo wabuze urubyaro wowe? Nyine ngewe nararubuze, ariko kubera ko mfite umwana ndera bazi yuko ari umwana wanjye abantu benshi. Muga, no mu byo ukora habamo no kwerekwa? Ni ukuvuga ngo iyo ndi gusuzuma nkabona abantu benshi mu maso yanjye, kubera abakuru baba bampaye ububasha, mpita mbanyuzamo amaso nkahita mbona ikibazo umuntu afite. Uyu yashatse urubyaro yararubuze, ntabwo mubeshyera. Njye navuye Tanzania naje kubafasha, nabikunda ndamufasha kandi azabyara. Ngaho se mfashe. N'ibimenyetso nabikwereka, nababyiye. Ndi umuganga, ntabwo ndi umwesikoro, ntabwo ngiye ngira ibyo mbaca. Ariko noneho kubasuzuma ndi kubasuzumira ubuntu, kuko nimara kubasuzuma mukamenya indwara zanyu nzanabafasha kubavura, ariko namwe muzagira uruhare mu kwivuza. Uriya wamuhaye amezi 2. Uyu namuhaye amezi Uyu 2. nawe ubonye ko atabyara, uramufasha ute? Uramfasha ute? Icya mbere abanze yizere. Ese wowe ko wari wabonye muganga ntumubwire ikibazo cyawe kugeza ubwo akiboneye? Abantu bagiye batubeshya, narivuje ahantu hose. Ubwo rero rwose nari nariyakiriye ndera umwana w'umuvandimwe wanjye. Niyo mpamvu numvaga ko nta n'uwamenya ikibazo mfite, kuko nawe ngenda ntiwamenya ikibazo mfite. Ntabwo muziranye, arakubonye ahita abivumbura. Njye se ko ntuye inaha? Bikubwiye iki kuba akubonye agahita amenya ikibazo kikurimo? Izo mbaraga urumva ufite n'icyizere ko n'ibindi yabikora? Nakwizera. Ni ukuri? Reka tumuhe umwana. Nampa icyo kimenyetso ndizera, ariko natakimpa ndamenya ko ari nk'aba bandi birirwa batubeshya. Yego ye, nk'uko navuye Kenya nkaza Tanzania, nkava Tanzania nkaza mu Rwanda, abakuru bampaye inkoni y'ubutware n'ubushobozi y'uko nimbahamagara buri muntu wese bazamuha ikimenyetso nzaba ndi imbere. Ubu aka kanya urabona yuko mfite inkoni y'ubutware nahawe. Ntacyo. Nta kintu mfite, dore murebe hose nta kintu mfite. Ubu aka kanya njyewe ngiye kugusengera ngo ukozeho inkoni, ibikurimo bitangire bikuvamo. Uremerewe ko nibikuvamo aricyo kimenyetso cy'uko koko warozwe? Nta kimvamo. None se Ibyo waba urabeshya. Urabeshya. Waba se Ese nta none se kimvamo. waba waragerageje kujya kwa muganga bakagerageza bikanga? Yego. Njyewe narivuje bishoboka. Yego. Niyo mpamvu nkubwira ko narangije no kwiyakira ko uwa mwana w'umuvandimwe wanjye bavuga ko ari umwana wanjye, ni uko niyakiriye. Ubu se wambwira ko wankuramo iki? Si urebe uko nambaye ra? Gusa yankuramo iki? Ndabizi se ko nanjye Nukinkuramo ndemera. ibyo uri Ariko ubundi kwibaza sinjya nibyo nemera. nanjye nibaza. Ni igikiza. Mwakibonye ikiganza cyanjye? Turakireba. Ntacyo. Rebedeke sambe yeserebere dikerebere solo yeredera sopetikere sorobera yeserebere keti sala teti kolo werete. Ibyo ufite wabasha kubikuramo cyangwa ntabyo ufite? Mana yanjye, nta kintu mfite. Nta kintu Nta ufite? kintu reba mfite, dore uko nambaye. Reka mbizane mbikwereke, niyo babaroze ntimubimenye. Ni ikibiriti se? Ikibiriti. Yego, nta bindi bintu wo Nta ufite? kindi kintu mfite, dore Reka uko turebe nambaye. yuko koko uyu mugore ataruzwe. Nta kintu. Ndabasabye iyi nkoni yanjye nigaragaze ibintu biri muri uyu mugore, kandi abibone n'abantu bose babireba, kugira ngo bemere yuko ndi muganga ntaje kwesikoroka Abanyarwanda. Yewe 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 yewe, uyu mugore Nta kintu mfite. Niko. Nta kintu muri mfite. kubireba? Utaza Nta kintu utaza kugira ibyo wangiza. Oya, ntabyo. Nta Ntabyo. kintu. Nawe mumubaze, ntabyo. Nta kintu mfite, arabeshya. Ntabyo. Nta Oya, kintu mfite. uyu muntu ngo ndebe afite ibintu. Nta kintu mfite, ntacyo, nta kintu mfite, nta kintu mfite. Mfasha. Ntacyo. Mfasha. Nta kintu Mfasha. mfite. Mfasha, mfasha. Uri kubeshya. Uri kubeshya. Oya, uri kubeshya, uri kubeshya, uri kubeshya. Mfasha, mfasha, ibi ntibikuvamo. Aho niho bahereye bakuroga. Ni ababyeyi, nzabereka yuko hari abaganga, ntari umwesikoro. Naje mvuye Tanzania, ntabwo naje gukina. N'Abatanzaniya narabavuye. Oya, humura, humura, uzakira, uzabyara, uzabona urubyaro. Oya, hagarara hama hamwe. Mfasha, ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ndabeshya? Ntabwo bikuvuyemo? Banza umbwire, ntabwo ari ibikuvuyemo? Hagarara, tuza, banza utuza. Uremera ko ibi bikuvuyemo? Mwigire hino, mwigire hino. Njyewe hari ibyo ntari kwemera. Yes. Mfasha, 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 umbwire. Basi. Zunguza. Mbabarira, umpe nimero yawe, nanjye se nabyara? Uri kubeshya, mbabarira. Humura, Basi. uzabyara. Basi. Uzabyara hungu Nyumva. nakobwa. Ndakumva, ndakumva. Basi nyumva. Yego. Narivuje bihagije, none iki ni ikimenyetso umpaye. Mbabarira basi, umpe nimero yawe, ntabwo Ntabwo ncika. Ntabwo ndagenda ntabahaye inomero, ahubwo Nibi byari ikimbabaza nubwo mwateraniye ahangaha, ntabwo ari we wenyine warozwe, hari abantu barozwe. Basi nyumva, umva ibyanjye. Yego. Nibi byari bindimo imyaka yose maze. Nibyo byari bikurimo. None se umuntu atera igi? Kugira iterwa n'ibiguruka? Ni ukuvuga ngo yansabye ikimenyetso, kandi uyu mugore yaregewe mu magi. Akenshi na kenshi urabona bano ni abantu baba bakunda amagi. Nibyo bamurogeyemo, ni mu magi. Ariko icyo namubwira cyo, nahumure, kuva yageze kwa muganga nibyo byanzanye. Buri muntu. Mumbarize. Ariko nkawe uhagaze aho ngaho, Mumbarize. wowe ufite Mumbarize. ikibazo cy'ingo, utavuga ikibazo ufite, ahuhaho. Fata wumve, ni igiki? Ni igiti cyangwa ni iki? Kanda cyane wumve, cyangwa wumve. Urumva ari igiki? Urumva ari igiki? Fata wumve, urumva ari igiki? Urumva ari igiki? Ni igiti cyangwa si igiti? Dore nkomange wumve. Dore iki giti rero nicyo ngiye kugusuzumiraho. Ngewe ngiye kugifata ngishyire mu nda yanjye, ariko wa mugore we, amahirwe ufite nuko kigiye kugufungurura. Iki ngiye kukirya nkinyuze mu nda kugira ngo uzabyare, kubera yuko ibiti bagucaniyeho, we baguterekereraho. Ndabaha inomero, muzaza kwivuza, ariko ndagira ngo mbikorere imbere y'abantu n'abanyamakuru bose babireba. Urabeshya. Iki giti Reka mfite nkubwire, ngiye kukirya nagiye kijye mu nda n'ahandi yanjye, barenze mpite wowe. nyikubyaza. Nagiye aho barenze wowe. Reka Kandi turebe. bazana n'urwego. Reka turebe. Fasha aya mazi, humura ntacyo uba. Ndi muganga, humura ntacyo uba. Yego, ndi master, muganga w'abaganga. Ntuyanywe, buretse muganga arakubwira. Ngaho somaho, somaho. Reka kamera yegere hafi, isoma wihindukiye gutya. Barebe. Kamera yegere hafi. Humura, humura, ntacyo uba, nawe uzakira. Somaho. Urabeshya. Reka nkubwire. Yego. Nagiye ahantu, usibye n'ibi ngibi n'ibindi byose arabimana. Somaho turebe mugano, nasomaho akagira icyo Ni aba. amazi, nta kintu aba. Ahubwo ndagira ngo ayasomeho, hanyuma nsenge, ngewe iki giti ngishyire mu nda yanjye, hanyuma kimuturukemo. Nayatemera, ubwo nanjye muraba mubireba, sibizi. Yego, wasomyeho, tereka. Hagarara ahangaha. Egera hino. Hagarara ahangaha aho bakorera. Turebe. Baba dada, baba dada, abakuru mutebuke mutabare aba bantu. Nicyo cyanzanye, ni ukubavura, amahanga yose abireba yuko ngomba kumuvura. Iki giti mureba kigiye kumuturukamo, kandi ngiye kugishyira mu nda yanjye. Dore ngiki, mwese mukirebe n'amahanga kirebe. Aba dada, aba dada, if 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 if. Amajini yose agenda, abarozi bose ndabirukanye. Amajini yose agenda, abarozi ndabirukanye. Amajini yose agende. If, amajini yose agende, ibirozi ndabyirukanye. Amajini yose agende, ibirozi ndabyirukanye. Amajini yose agende. If, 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 if. Amajini yose agende, amagini yose agende, ndabyirukanye. Huhaho, huhaho. Yewe, kuri gutitira byagenze. Abakuru ndabasabye, iki giti nkirye kimuvemo. Yansabye ikimenyetso cy'uko ashaka kugira ngo azabyare umuhungu n'umukobwa, ariko ngo kugira ngo azabyare umuhungu n'umukobwa ni uko abona ikimenyetso. Ikimenyetso ngiye kumuha cya mbere kitari busubirweho ni uko ngiye kurya iki giti nkakimubyaza. Umpinga we ndahita mukuramo amaraso yuzuriye ibase mubireba. Urongera gupinga mu bantu bose bari aha, ndahita ngewe mukuramo amaraso yuzuye ibase mwese mubireba. Muga, ko haje mu iterabwoba? Ntabwo ari iterabwoba, ndabikora mureba. Ahubwo gusa icyo nabasaba, bareke guhinyura. Uyu nguyu niwe Umbeshya. bigiye guheraho. Humura, hagarara neza, ntacyo uba, hagarara neza, igira inyuma turebe ko nta bintu ufite hasi aho. Yego, ngo hagarara. Abadada wamwamaye ubushobozi n'ububasha, murambwira ngo abo nzasengera bazakira, kandi ngo niyo narya igiti ngo bazakibyara, ngo ibyo byose bizaza mu bimenyetso cy'uko mwabanye nanjye mukagendana nanjye. Ndagira ngo nkirye mubireba kimuturukemo. Nakimera uracyumva mu nda yawe? Hari ikintu ndi kumva. Hari ikintu ndi kumva. Hari ikintu uri kumva? Ikintu. Hari zangaruri. Oya, komera, komera, utaza kugwa. Komera, hagarara. Ndagira ngo mbabwire yuko kino giti ndiye kigiye kumuturukamo, kugira ngo n'abahanga yose abibone yuko ntandukanye na ba baganga birirwa besikoroka. Ndagira ngo mbabwire n'ababambuye n'ababibye, iyo banze kubishyura turabashikisha bakaza bakishyura. Koko se? Reka mbaze nkimukuremo, kuko upinga we ndahita mubwira akoze intoki mu mazi ahite amaraso amuvamo mwese mubireba. Aba data reperese repereterese repekaratesa, mwantumye kubavura n'ibyo byanzanye, nta bindi, nta bwesikoro, ndabikora babireba, igiti ndakirya bakireba, ariko ntago ndi muri ba bandi b'abapfumu, ahubwo ndi muri ba baganga. Yasabye ikimenyetso, uyu nawe yabuze urubyaro. Ikimenyetso ahawe yuko kubyara bishoboka ni uko agiye ibiti bamurogeyemo bigiye kumuvamo. Abadata, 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 huha. Yego, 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 yego. Hindukira urebe hano imbere. Hindukira, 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 hindukira. Uburozi babahaye nzabubavanamo. Muzabuvanamo, muzakira. Mukurikire, mukurikire. Mu maguru y'umubyeyi? Mu maguru y'umubyeyi niho bahera babaroga. Ngiki, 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 ngiki. Humura, humura, ntacyo. Mfasha uzabyara, mfasha uzabyara. Yego. None se ni wowe kivuyemo koko? Gusa rero ikintu nagira ngo mbabwire, ntabwo nigeze nigishwa kugira ngo njye mvurisha amahembe. Byabaye ngombwa twarikoresha, baragutumye ihembe turarikoresha rikazana irindi, rizahamagara irindi. Ariko iyo ari uburwayi nk'ubu ndagusuzuma nkakuvura nkaguha umuti. Gusa icyo nababwira cyo, Naje kuvura Abanyarwanda. Ba baganga birirwa bavuga ngo barashoboye, nimba hari uwumva yakora nk'ibi nkora cyangwa akazahagurutsa abantu, akaba yavura ababuze urubyaro, azaze duhagarare hano n'imbere y'abanyamakuru mu gihugu, tuvurire ku karubanda bose babireba. Apana bimwe byo kujya kuvura ukajya guhisha umuntu, hoya, ni ku karubanda gusa. Sinzi nimba hari ikintu mwabwira. Muga, ndagira ngo Yego, waha ijambo abari hano. Unkundire wegere hafi. Yego. Ariko uyu mubyeyi banza umufashe, mufashe ahaguruke, wenda ushaka aho umwicaza. Ni igiki? Ni ibiri kukuvamo Ni n'uburozi. igiki? Humura, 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 ntacyo uraba. Ni igiki? Humura, humura, yego. Mbere yo kuvura hari ururimi uri kuvuga. Ururimi ni bwoko ki? Kuko no mu madini hari indimi tujya twumvamo. Ruriya rurimi ndi kuvuga ni ururimi nahawe n'abakuru, rumpa ububasha bwo gusuzuma, rumpa n'ububasha bwo kuvura. Ntago ruriya rurimi ari nka bya bindi wumva by'amadini cyangwa n'iki. None se wari wabona bakora ibitangaza nk'ibi bibaye, umuntu akabyara igiti, cyangwa wenda umuntu yapinga ukabona amagi Hari amuvuyemo? abajya babikora n'umuntu akaruka inzoka. Ntabwo ndabona, ariko zimuvuyemo. Sinzi nawe nimba ujya ubabona, ariko njye ntabwo ndabona. Mbo noneho rero ngiye kubera icyanzanye ari ukuvura. Uwumva afite ububasha nk'ubwanjye nagusaba akazaza tukavurira kuri sitade. Ibi bintu wabitangiye ryari? Ufite imyaka ingahe? Wabikuye kuri nde? Ngewe iyi ni impano nahawe n'abakurambere, nabihawe na sogokuru ubyara papa wanjye, arabindasaga, arabimpa, bimba mu maraso. Yatangiye kubimpa mfite imyaka 20, ubu ndi uw'79, afite imyaka 44. Ni ukuri? Yego. Urumva imyaka mbimaranye ni byinshi, ariko nkimara gutangira kumenya ubwenge nahise ngenda njya Tanzania, ari naho nakuriye, njya na za Kenya. Imiti uyigura gute? Uyigurira he? We, ntabwo imiti ngewe nyigura. Ngewe kubera Imbaraga nabaga zikurimo. Tanzania na sogokuru, hari imiti yari yaragiye anyereka. Iyo miti gakondo niyo nkoresha, ni ibyatsi gakondo, ntago ari ya miti yindi njya kugura mu maduka n'iki. Ni ibyatsi gakondo mvurisha, ni imbaraga ntawe n'abakuru. Hanze aha hari abaganga batandukanye, kandi buri wese agerageza kwerekana imbaraga ze. Yego. Wowe uraza kuba utandukaniye he nabo? Ngewe itandukaniro ryanjye nabo ni uko hari abo navuye bagakira, ntago nabatumiye. Nabo bafite abo bavuye. Ariko mubakeneye nazabazana bakabaha ubuhamya. Hari interuro uvuze mu kanya ngo niba hari n'abaganga babambuye amafaranga bababeshya ko babavura. Yego. Ngo abo bantu ngo ushobora ku wabinyuza mu zihe nzira? Kuko benshi hanze aha hari abajya babibeshya. Ni ukuvuga ngo ngewe icyanzanye, urabona umuganga arajya hariya ati: "Ababuze urubyaro ndabubaha, ndarubaha." Abantu bafite ubumuga ukabona baravuga ngo barabavura bagakira. Nk'uko bari urubahaye. Nk'uko bariya ubibonye, yego. Yego. Ariko abangaba mureba ubonye ikibazo bari bafite, abangaba mureba ntituramenya niba bazasama. Yego, munkurikirane. Yego. Abangaba ndabaha amezi 10 kuba bafite impinja, ikibazo keretse niba badafite abagabo. Nicyo nanjye Impamvu kubaza. mbahaye amezi 10, ndakuramo ku kwezi, kuko uku ngiye kukubaho umuti, ariko umubyeyi abyarira amezi 9. Ukwezi kumwe ndakubavuramo, ukundi ni ukuba bafitemo ubusagambe bwo kuba babyara. Yemwe, mufite abagabo? Ufite umugabo? Nawe uramufite? Twashwanye kenshi cyane dupfa urubyaro. Mupfa urubyaro. Ariko ubu asigaye aza kunsura. Hari igihe Asigaye aza kugusura? Asigaye aza kunsura muri iyi minsi, niyo mpamvu nashatse umuntu. Yewe, niba ari uko, hari igihe wabona Imana ibikoze. Hari igihe wabona rwose. Ntabwo arancika ngo ampe nimero. Oya, arayitanga aha. Yego. Muga, hari byinshi wenda ushobora gusobanura, Yego. ariko ndagira ngo mu gihe kigufi dufite byose ntabwo wabivuga. Yego. Wenda utange nimero ya telefone, niba hari undi ushaka kuzagira byinshi akubaza cyangwa kuza kwivuza, azakubone. Inomero ya telefoni ngendanwa nkoresha musho gihari. Nendaga kumubaza, yari ari kuzamura akaboko uyu mugabo. Yego. Egera hano mugabo. Mwigize hino hano. Egera hano utubwire. Twagiye tubona ibintu byinshi. Njye no mu mujyi nabayeyo, nabakurikiye, nari mfite amakuru ko hari umuganga uvuye i Kigali. Biriya bintu Oya. nanjye mvuze ngo baba baba baba, nakora ibintu nka biriya. Ntabwo wabikora kubera yuko ntabwo bakurasaze ngo baguhe imbaraga zizabikora, nta bubasha ubifitiye. Twe tuvura kubera dufite imiti, tukavura kubera ko dufite ububasha twahawe n'abakurambere. Nuko twebwe tuvura, tuvurisha imbaraga z'abakurambere, tugakoresha imiti gakondo, ntabwo tuvurisha amagambo gusa. Ariya magambo dufite uwo dusaba. Ariko uvura abagore gusa n'abana? Oya, uje kumpinyura. Birajya gusa, birajya gusa. Urashaka kumpinyura? Ukurikije ibyo ubonye ntabwo wemeye. Wowe nagukuramo amaraso, wowe nabivuze, kandi we nagukuramo amaraso mwibase hano bakabona amaraso yawe arimo hano, ukagenda nta maraso ufite mu mubiri, uri igishushumu. Muga aho si ntihaba hajemo? Ntabwo ari iterabwoba. Aranyica se? Oya, ntabwo namwica, ariko kubera agasuzuguro no kumpinga no kumpinyura, akavuga ko ntari umuganga, bamfasha bakazana amazi hano nkabanza nkabibereka. Dore ahangaha nta mazi arimo. Mwampa amazi mo hano, sukiramo, bikorere hano mubireba. Arava mu nkweto nzifungure se? Oya, aho arava ndahazi, ndahakubyira, nawe urahabona. None se niba bashyizemo amazi mu ibase? Bayagaragaze nta kintu kirimo, amaraso ye yose. Aya mazi agiye guhinduka amaraso aya murebe ni amazi. Kamera yegere hano. Aya mazi agiye guhinduka amaraso. Aye. Ndagira ngo nkubwire wa mugabo we wampinze. Adahindutse Ni we se? wa nyuma nadahinduka banca umutwe. Dore aho mpagaze. Reka, reka, reka. Ni uko uzi ko Bikoreye imbere y'abantu, wa mugabo we. Yanywe se? Shyiramo ibiganza byawe, amaraso yose natuzuramo hano ndaba ntari umuganga. Ibi? Yego, zunguza cyane. Zunguza cyane, karaba. Komeza, komeza. Bino bintu ubinkureho. Niyo ari kugusohokamo, niyo, niyo. Oya, aya si amaraso, ni umwanda. Oya. Umwanda se ugira amaraso? Umwanda ugira amaraso? Ntabwo bazana umuhoro, bavuze ngo baguce ijosi. Oya, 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 muramenye. Ayo mazi yabaye umutuku cyangwa se umutuku aba bireba. Amaraso ni amaraso. Abari hano muri kubirebamo. Ni amaraso. Aya mazi yari ameze kuriya, yora mu kiganza cyawe turebe. Sara, aya mazi ni kuri aya sara. Ariko ni umwanda. Amaraso ari mu wese, urabona hatajemo amaraso y'umutuku. Ananuka wana. Ni amaraso. Ibyo ra? Mugabe, ni ukuvura cyangwa ni ukuroga? Ngo bikuvuyemo wabanje ukibaza. Ntabwo usanze hano nigize ngukoraho. Binkureho rero. Mbigukureho wampinze wowe, ndanategetse niyo wakaraba ntiwacya bikumareho icyumweru. Abantu bose uba kabarore, uzansanga aho mvurira mbigukureho, kubera yuko ngewe ngomba kubagaragaza n'abantu bose bahinyura n'imbaraga zanjye zose. Ngaho byikureho. Oya muga, ariko ntabwo buri no gushyiramo iterabwoba. Iterabwoba, kandi yari ari kuvuga ngo ntabwo bishoboka, amazi akaba abaye umutuku mubireba. Ay, nkawe. Mbese mwampaye isabune basi? Isabune ugakomeza gukaraba amaraso? Ndagira ngo mbabyire ngo abantu bibye amafaranga y'abantu bababwira ngo bazabavura bakire, nimba hari abari kunyumva kuri radiyo cyangwa wenda bananize n'amatwi banyumva, bakureba kuri njyewe nibaze mbagarurize ibyabo, bazampemba ibyabo byaje. Ntabwo ndi kubaca amafaranga. Ibyo uvuga ni ukuri muga? Bo baze bandebe mbagarurize ibyabo. Umuganga wabyiye umuntu ngo azamuvura ntamuvure, nibyo ngewe naje barabesikoro bari abanyamitwe kugira ngo mbashyire ahagaragara. Umuntu wese uzi yuko yafashe amafaranga y'umuntu akayamubwira, akagenda akayamukuza kuri banki ngo azamuvura, si n'ibyo, cyangwa wenda akaba yaranamwibye, si ukuvura gusa, yego. Bya bindi bibwe. Yego, turashikisha bikagaruka. Turashikisha, dusaba abakuru yuko babitugarurira. Yego. Turi gusoza ubwo, nimero ya telefoni hari biroroshye, ibindi byo bazakomeza bakubaza. Uyu mwana wari watuzinduye, kiriya gikoresho cyawe ariko? Iki gikoresho igituma nakimuhaye. Nabazaga. Yego. Twizere ko amezi 2 uduhaye hari icyo bizaba byatanze? Nyuma y'amezi 2 nzazana namwe hano, n'abaturage bari hano nabo bazabe bahari, bazanyomoze nyuma y'iminsi 60 kuri radiyo. Yego, iyi ni inkoni isuzuma nahawe n'abakuru. Wabonye yuko nkiri hano suzuma uyu murwayi. Hari abashatse kubigira amanenego, ariko wabonye yuko igi nabatumye umubyeyi we yazanye ibyavuyemo mwabibonye. Na bariya nabo bansabye kugira ngo mbahe ibimenyetso koko yuko ibyo mvuga ari byo. Wabambariza ahubwo ngo nabahaye inomero bazaza. Buriya nabo barabyumva. Yego. Ngo uribwa niwe usasura. Yego. Ubwo rero n'abari inyuma y'igihugu mbamara impungenge, inomero nazitanze. Gira amahoro. Yego. Tubwire, utunyuriremo muri make ku buzima bw'uyu mwana. Yambwiye ko yitwa nde? Mico Myiza Souvenir. Souvenir, yego. Mico Myiza Souvenir ni umwana wo mu muryango, isano dufitanye n'umusaza wanjye. Yego. Yavutse nk'abandi bana, aravuka, aragenda, aratambuka, ageze nko mu myaka 5 atangira agendesha amano, nyuma yabwo aza gucika imbaraga agendesha amavi, nyuma yabwo ageraho nyine agendesha ikibuno, ikibuno kirananirwa, aza guhinamirana uruti rw'umugongo, imbavu ziregerana, amaboko nayo aza gucika imbaraga, kuko nta kintu na kimwe mu buzima bwe ashobora kwikorera, nko kwikura ku buriri, kwihindukiza, kwiha amazi yo kunywa, kurya, byose ni ubufasha bw'abantu akenera. Uburwayi abumaranye imyaka 12, 11, 12. Muganga ibyo akoze urumva ufite icyizere ko hari icyo bizatanga? Biragoye guhita nizera aka kanya, ariko nishimiye ko yamugezeho cyangwa se n'ibyo yatweretse. Turategereje, aduha igihe gitoya cy'amezi 2. Tuzategereza ayo mezi 2 twihanganye nyine. Urumva mwategereje imyaka 10. Twategereje imyaka 11, amezi 2 ntabwo ariyo yatunanira. Tuzategereza turebe ko hari icyo byatanga, kandi bitanga tuzashima Imana. Ni ukuri. Nibigira icyo bitanga twese bizadushimisha. Twese bizadushimisha. Bizaba ari intsinzi ikomeye cyane. Yego. Azaba arokoye ubuzima bw'umunyarwanda. Yego. Reka twizere natwe ko hari icyo bizatanga, impinduka zose zizabaho zawe uri kutubwira. Urakoze rero, ukomeze umwiteho, ariko ukurikije imibereho ya hano ubona ari nk'ibiki akenera cyane byamufasha gusunika iminsi? Akeneye igare ryo kugenderamo, kuko ubuzima bwo kumuterura ni ikintu kigoranye. Akeneye ibyo kurya wenda kugira ngo twongere nutrition yiwe, ibyo kurya bihambaye. Akeneye ubuzima nyine nk'ubu ngubu, akeneye kujya mu ishuri, ariko kuko ingendo zitoroshye cyangwa se ubuzima bwe butoroshye, ariko tubonye nk'ubufasha akavurwa nyine byimbitse, akagana abavuzi b'amagufa cyangwa se b'ingingo, bakamurambura, ibyo byose byaba ari ubufasha bukomeye. Nyuma y'uko tubonye icyo bitanze kuva muganga amukozeho, hari igihe bizakemuka, nibidakemuka kandi inzira ziba zikiri nyinshi, ariko reka twizere ko aricyo bizatanga. Yego. Tugushimiye ku mwanya waduhaye. Ndabashimiye mwese inshuti bakunzi ba Action TV. Mu nkundire dusoreza iki kiganiro, uyu muganga twari twazanye gusura uyu mwana ufite ubumuga, imiti amuhaye reka turebe niba koko hari ikizatanga. Aduhaye amezi 2, hanyuma bizadushimisha cyane nitubona koko hari impinduka zabayeho. Kandi nawe nkuko yabivuze ngo hari igihe muzamubona amufasha akaboko bari gutemberana mu nzira. Ese bizashoboka? Amezi 2 n'ejo bundi, reka dutegereze tuzarebe. Aba babyeyi baraza kumpa nimero zabo, nabwo bizaba ari ikindi gitangaza nitubona koko barasamye batwite nk'abandi babyeyi, barabyaye barahetse.